Nshuti muvandimwe, wigenda utumvishije aya magambo. Turi mu bihe turi kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntibibe ibyawe, ntibibe ibyanjye, twese muze duhurize hamwe maze twibuke twiyubaka. Kandi mwibuke guhumuriza abahuye cyangwa se abari guhura n'ihungabana, mubabe hafi. Mwirinde gutangaza amakuru mutazi, mujye mutangaza amakuru muzi. Nimubona mutayazi, muze musure u Rwanda cyangwa se yaba aho utuye, wagenda ugasanga umuyobozi cyangwa se ababihugukiye, abazi amateka neza, maze bagusobanurire ubuzima bwawe. Irinde gutangaza ibihuha, irinde gutangaza ibinyoma, irinde gutangaza ibintu udafiteho amakuru. No kugira ngo utangaze ibintu udafiteho amakuru, fata umwanya wawe ugende wige. Hari ibimenyetso byinshi byinshi bibigaragaza. Ndabakunda twese, mureke twibuke twiyubaka.